ariko Imana ntibibuze kundira ikoresheje abantu bayo. Nuvuga ngo namaze umwaka ntarakaraba, mara igihe kinini nambaye ubusa, numva birambuwe nkura ntabwira umuntu ngo papa mama, ariko Imana yarahaba. Nuvuga ngo ndi naha kuko ndi muri stage morano muri mine kofine mu byo kwesara ama esanseri ninje elektronike telekomunikasi, ariko nicaye hariya numva ijwi ry'Imana riramanutse ndarira, mbanza kwihanagura kugira mbanze nze kuza hano mbashe kugira icyo mvuga. Nicaye rero ndagarutse no kwihanagura promosiyo none ndayiprofesa ibintu rero nakibuka nigisha umwanya ni mukeya, ariko hari icyo mvuga nagenda navuze mushiki wanjye aje kunsura aturutse mu cyaro. Nibuka ko itariki nibuka neza muri 1994 bari banguze bambona ku mugoroba, ariko bazi kurya ashima Imana ko icyo gihe uracyibuka. Ibintu rero mama nigisha burya abantu bakirijwe nuko baba bafite ibyo bakira. Nanjye ushobora kundeba ku cyabanzi nyabugo, hari ibintu nabagamo bidasobanutse kugera ku rwego rw'uko nageraga ku kibazo kigomba gukemurwa narangije njye yaraje arahansanga. Ariko nshimye Imana ko nongera nkabikora mu nzu yayo, nkaba nemerewe guhagarara hano mvuga ibyo Imana yakoze. Nanjye mu byo yakoze uko nshobora nashyize mu giseke numvise bidahagije, nanjye rwose bandikeho 2020 Imana yakoze. What?
Ndagorwa mu mutwe kubyihanganira hanyuma mu muri rakorari
ariko nagiye byiza gusa nabonaga ubuntu bwo kwagaruka cyane nyuma yaho nibwo naje kongera kubahereza amakuru y'uko hano baterana nyuma ndagaruka ubu ngongera ngo ni icyumweru cya gatanu ariko narahanezererewe nanezerewe mu buryo bushoboka bwose ndiyariya rero nicaye nandika ko ngomba gutanga ibihumbi icumi wayibonukaga ngo ni makeya ariko ntabwo ari makeya bitewe n'umutima ufunze ikindi kandi nkurikije n'imirimo yakorewe aha hantu nitegereje urusengero numva narabanengetse narabanengetse ntabwo ndikuba narabafashije ariko nyine nicyo gishya ni ukuvuga ngo uko nzajya ashoborwa nzajya mbafasha yaba ku nyubako yaba kuri korari ko nanjye ngo ni umurimo w'imana kandi imana igifashe ndibuka ko ari njye nigeze kugera guhura n'ubushomeri bukomeye ariko imana yari yambwiye ngo uzacuruza abantu bakabibwira gutyo ngavuga ngo nigeze gucuruza ngo ariko narahombye ngo sinzi imana yangarura mu gucuruza ariko imana yambwiye kungarura mu gucuruza ubu nawe hari igihe njya mbona abakozi baparitse ahantu nkorera akagura akantu kandi bakagenda bavuga turakoze imana ibumvisha ubwo rero ku bw'ibyo byose nicaye hariya nandika ko ndigutanga ibihumbi icumi ariko mu kanya ndavuga ati ibihumbi icumi ku bifite wabitanze ibihumbi icumi rero ngiye kubitanga ariko n'ubundi kari agapapuro n'ubundi bizakazanaho biriya bintu ibihumbi icumi ubwo rero ku nyubako nzajya mbafasha kuko ubu ngubu nabaye bakanze ntabwo njya nibaje kugira ibihe nubwo ntabasha kuvugana nabo cyangwa ngahora ndwaye ndyamye mu rugo ariko wumve ko mbana nabi igihe cyinshi n'uyu munsi nagombaga kujya guca mu cyuma ariko nibutse ko bari bushime ndavuga ngo ntabwo ndi guha buri wenda numva amashimwe y'abandi nshima imana ko yabanye nanjye no muri ibyo bihe bikomeye ntabwo gicuruza agataro kandi abana banjye bari kurya ku bw'ibyo ngibyo abo bana naje gukizwa umwe afite imyaka nk'itanu undi afite amezi angahe ariko bose bamaze gukura reka gukora imana ibahumugisha mwagiye mwumva hafi iminsi myinshi murabizi muri abandi tujya za karama shantari tujya kumusaba ibintu ni byinshi zigira inshuti atwite izina murabyibuka ni igihe cyinshi ubwo rero ku bw'ibyo nanjye nibutse neza imana yangiriye imvana ku gataro imvana gucuruza ikarito y'itabi impa agakiza ku bw'ibyo ingira n'umugore w'umugabo nka n'abana aleluya ariko umuntu arashimye hano aravuga ngo yajyaga arya umuceri n'amashu ariko njyewe nabiryaga kuri noheli ntabwo nabisabirije kuba cye nize mu bigoye guturuka pirimeri kugera kaminuza ariyo ndimo kuriya umuntu uheze igitoki mu rutoki akagitemaga buri kari cyangwa ikaramu njye bagitemaga bakirya ariko imana ntibibuze kundira ikoresheje abantu bayo ni ukuvuga ngo namaze umwaka ntarakaraba magenzi n'imyambaro ubusa numva birambuwe nkura ntabwirwa umuntu ngo papa mama ariko imana yaraba numva ni ukuvuga ngo ndi inaha kuko ndi muri stage morano muri mine kofine mu byo kwesitara ama esanseri ni elegitoronike telekomunikasi ariko nicaye hariya numva ijwi ry'imana riramanutse ndarira mbanza kwihanagura kugira mbanze nze kuza hano mbashe kugira icyo mvuga nari natanze igihumbi ariko ni byinshi navuga ni ubuhamya burebure kubaho udafite umuntu ubwira nibwo wari ubabaye ukaba uwubwira waba watsinze kuko imana yarafashije imubwenge iyo natsinzwe nza n'uwa kabiri ariko imana yakomejeho ibyumve ndi hano ibyo nahise ni byinshi ibyo nifuje gushima ni byinshi sinabona icyo niba uretse kuyiha umutima wanjye igitumye nza hano ndatanga ibihumbi bitanu kugira ngo korari ikomeze imirimo y'imana murakoze
yasagaho umugisha dore aranayatanze fatima mu gitondo cya kare batwa kuvuga aho imana yazimishye uyu mwana ibyo yavuze arabivuze nanjye akora ku mutima iyo tuvuga turi abana bane ariko twaravutse natwe mu buzima bugoye abantu twatekaga bagateka nk'imyumbati kuko mama yari yarapfuye turi batoya imyumbati ikagenda ikazamo nk'ubudodo sinzi ko imana baba babizi ku buzima kare mu gitondo ariko nigeze kubitekereza noneho ndeba ubuzima umuntu agenda anyuramo tureba naho umuntu ahagaze ubu ngubu nsanga twebwe turi poroje y'imana dufite imana dufite imigambi miremire rero mu by'ukuri ye nange ari ahantu n'iyo bavuze abashyitsi ye sinkimanika nk'umushyitsi yewe nyarugenge sengera yewe sengera i kanombe kuri parosi i kanombe nani i kanombe k'amashashi k'amashashi akazerita turi kumwe rero mu by'ukuri nshimye imana kw'iyi korari nange nifuje kugira icyo nkora nange natangiye muri 50 sabuni gusa niwe tuguje ko apanga iyo sabuni gusa haleluya pesa shimwe nabona igihe cyarenze ndavuga ngo ntabwo nzanira gukora nka guse ariko hari ukuntu nashima atuma nayo amarangamutima kuza amahoro mfite ishimwe ryinshi kubw'ikorari kuko iririmbye nta mutima wo bataranatubwira ijambo ry'imana kandi indirimbo zayo nyinshi zagiye zifasha mu bigoye hari mu minsi ishize nabyaye mbazwe noneho rero igihe nari ntarakira uruguma nabandi njyenyine senga nkumva indirimbo ivuga ngo naramubonye yesu yama y'amahoro yaranduye ndushye yesu nzamura amahoro rero ishyire yarantumiye muri iri gihe ikora y'inshuti yanjye ngo nze uyu munsi barashimana ariko nta mukozi nari mfite mu rugo nari mfite umwana umwe w'umukozi ariko w'umwe ubona utamusigira abana ngo wizere umutekano w'urugo ariko nimugoroba ndavuga ku mwana kurusha byose tuba tuvuga mu magambo gusa wanshiri inzira azajya mu gutera nje ntinze ariko ntagasiko yaduhaye n'ubwenge ndahisaba kunshira inzira mu bintu ushoboye banza guhamagara umukozi nyarutse gusezera twabaye igihe kirekire ndamureka ngo ajye nawe kwigwariza ajya mu butare ariko ndamubwanye akazu gafunguzo nsigariye ku rugo wenda umuntu aze no kukuriha umubyizi uzi ariko ubu ngubu imana ni igitangaza ataraza uzi ufite ubushobozi bwo gukora niba ufite n'ibyangombwa ushaka ziki ati nzanye n'igitenge ati mfite n'indangamuntu ati ni umurokore nyagatovu muri adeperi ati ndazana meshera abantu ati ngenda nkomanga ku ipanga reka dusenge mutimura n'abavuga ngo ntabwo ni mugora wabuze umubwira imana ngo ni guha umuntu usiga ku rugo ubwo rero n'ubwo undi jandi wankoreraga waje gusigara ku rugo nawe ahise aza n'ubu araza umwe muha abana undi ajya mu gikoni nuko njye mwiteranira imana nta kintu rero nk'uko atari ubuhamya imana yangiriye neza amaze kubyara gatandatu mbagwa ariko ndi njyenye rwose imana ni ishimwe kandi nari maze iminsi numva meze nk'agakecuru mu bigeragezo numva ntarashaje ariko nshijwe n'intege kubwira ijambo imana yashaka numva naje rwose ubu ndajyayo bagiye gufunga abantu nkajya mbara rwose ahita umwigisha aba yarangije n'uwasanga ubu ndajyayo njye barambwira ati uwambaje ntabwo arabwiriza uwambaje ni isi yanjye kuko atarabwiriza ntacyo najyanye kumbi ntabwo byari ubucuti busanzwe nk'uko arimo arajyaho mbyumve tubijeho imbaraga ko numvise nsinzwe pe nagera numva naratagambaye ariko izo poroje reka zakire inyungu nziza nshaka kuyite muri nkunga niyo nari mfite nayitanze ariko nzakomeza kubatera inkunga nari nicaye aha ngaha ntwite uwo
umwana mutoya wa gatandatu ariko nari no gupfa nshimye Imana ariko profite nari no gupfa kugenda kuko nabibye inshuro nyinshi nkajya nkura n'umuntu utazakambwa ati shimana se Imana ikureho urupfu k'uyu mwana ndashima Imana kuko nabyaye umwana muzima nanjye nkandi muzima Imana ni hafi icyubahiro nyamwicara hano nabona Eric n'umudamu na Eric n'inshuti yacu Eric ni umwana mwiza cyane noneho umaze kuma abana batandatu Eric utaramuhano wamubonye bakora itangaza umugore wa Eric agatwite basi se yewe ameki yabo ukabajyana kwa Eric rero Imana nishimwe ko ya umugore wa Eric agatwite nahaguruke nagiye gusengera n'umugabo wanjye kuko ajya amukorera imodoka urashoboka ko ari isukari mu mubiri yabaye nkeya baramufasha rero kandi nahari abagenda bakamuhaguka no ku isukari karahari nibyo njya mbabwira nkababwira yuko hari igihe umuntu aba ari mu masengesho y'ibiri itatu ugasanga ari isukari nagenda ikubara nake cyangwa se warwaye nibyo amasengesho tubireke ahubwo ukaba warwaye niyo mpamvu njya mbabwira ngo niyo tuvuga ngo abantu bahaguruke bicare buriya kenshi turavuga ngo bitewe n'uko wiyumva